reka twinjire muri Rayo Day ifite amakuru menshi cyane ku murongo wa telefone ndi kumwe na wasiri gira utangaze rwose tubwire uko Rayo Day yiteguye cyane ariko uyu munsi ibere tunaganire mu kibuga wa mugani ngo Romahi yarayihageze tunamenye Rayo Day abantu bazabona agapira gatembera. Wasiri waramutse umeze neza? Waramutse neza kwizigira ndetse n'abakunzi bose ba Radio Rwanda. Hanyuma se turavugana uri Gicumbi uri Kigali mu Rwanda uri he? Ndi Gicumbi ariko mu minota mike ndaza kuba ndi Kigali kubera ko hari activity nyinshi cyane ziri buze gukenera Wasiri utangaza kuba ari Kigali ubwo naraye ndebye imyitozo ya nimugoroba ariko mu masaha make yari imbere ndaza kuba nageze mu mujyi wa Kigali rwose ndaza kuba mpari kugira ngo agire ibyo nshyira ku murongo kugira ngo ku munsi w'ejo abantu bazabone ibyiza bibategereje. Wavuye hano uvuga ko mutingi turi buze kumvikana Kigali Kameni yahageze ariko Kameni noneho namubonye mu kibuga baro arayifunga arasatura ni umukinnyi wo kwitega kuri Rayo Day. Ndabanza nsaba imbabazi abaturarwanda kubera ko natumenye muri Kigali habura umuriro amasaha menshi kubera iza rya Kameni kugira ngo mwarabibonye ko mu minsi ishize rwose umunsi w'ejo rwose Kigali yabuze umuriro ku munsi wo kwa gatatu igihe kinini cyane. Buriya byari byatewe na Kameni ko uri buze gutuma abantu bongera gucanara ibice bya Kicukiro buriya byabuze umuriro cyane kubera ko bituranye na Kanombe kandi ahantu yari byari muri ibyo bice n'ubundi ubwo rero abantu baratwihanganira kubera ko iyo ugiye kwakira umukinnyi ukomeye nk'uriya niko bigenda ngira ngo umuriro wagarutse ubwo mwataka wa Rayon Sports yari ageze mu Rwanda ngira ngo mwahise mubibona ko mu masaha y'isaa 7:05 indege izanye Kameni Junior ikigera i Kigali umuriro wahise ugaruka mu Rwanda hose ngira ngo abantu bakishimira ko danda kiyagera umuriro warabuze hanyuma umuriro uzanwa na mugenzi ukomoka mu gihugu cya Cameroon witwa Kameni Junior. Ubwo rero abantu bishimire ko byibuze abakinnyi babiri bose bari ku butaka bw'u Rwanda ngira ngo n'abakunzi b'ikipe ya Rayon Sports ku munsi w'ejo abakinnyi bazabona ku munsi w'ejo rero bakoze imyitozo yabo ya mbere ngira ngo abe Dande abe Kameni aho batandukaniye n'abandi bakinnyi bose binjiye muri shampiyona y'u Rwanda nuko bo baherukaga gukina bya vuba. Niyo mpamvu no ku munsi w'ejo ntabwo umutoza Aringo Francis yasibye kwita bashyira mu bakinnyi bakora imyitozo yuzuye kuko fitness yabo yabonye barimo baragendana n'abandi binasobanura ko ku munsi w'ejo abantu bashobora kuzabona mu kibuga baba babanjemo cyangwa basimbuye. Hanyuma Wasiri twabonye mutegura ibikorwa byinshi cyane bitandukanye ariko tubanze duhere d'abord ku cy'amatike abakunzi ba Rayon Sports barimo baritabira kugura amatike ku kihe kigero abantu barakizeye ko bafite imyanya muri stade cyangwa imyanya irimo iragenda ikendera? Hari imyanya nsigaje ntaragurisha uko mbyifuza kubera ko nkeneye ko abakunzi b'ikipe ya Rayon Sports bagomba kureba match mu buryo bwiza kandi bakayireba stade yuzuye kubera ko hari n'ibindi byinshi ntekereza mu gihe stade yaba yuzuye tugomba kuba twakora nyuma ariko nzabamenyesha nko ku munsi w'ejo mu gitondo. So ndifuza ko rero n'abakunzi b'ikipe ya Rayon Sports baba bataragura amatike kugeza kuri aka kanya banyarukira muri systeme kugira ngo bagure amatike vuba kugira ngo ibirori bitazabacika byo ku munsi w'ejo ngira ngo nka VIP ndetse na VIP nabonye abantu barimo baragura cyane ariko hasigayemo imyanya mike cyane nayo nkeneye ko yuzura uyu munsi hanyuma kandi na Regira ndetse na hari hasigaye hose ndatekereza ari imyanya mike cyane isigaye niyo ntegereje ko abantu bagura. Hari abantu bafite umuco w'uko bagomba kumva ko bagomba kugura amatike ku munsi wa nyuma ngo nzayigura ku wa gatandatu mu gitondo nzayigura habura umunsi umwe kugira ngo umunsi w'ibiro bigere abo bose ndimo ndababwira ngo do it now babikora aka kanya kugira ngo ku munsi w'ejo bazabashe kureba ibirori bameze neza cyane kugira ngo mu gitondo ari abantu batangira guhamagara mu gitondo mbese ngo nta muntu waba waraguze VIP nyinshi ngo ayingurishe mbese ngo nta muntu waba ufite ngo VIP ngo mwishyure yari isanzwe igura 100 ariko akakubwira ati nkeneye ko waba yifite na namuha n'ibihumbi 200 abo bantu ntabwo tubakeneye. Nkeneye ko abantu bose bagura amatike muri systeme kugira ngo bahatanira aya ngaya make yasigaye kugira ngo ku munsi w'ejo bazarebe match gatuje bameze neza. Okay, Wasiri ikibazo cya nyuma nahoze numva bavuga ko bigeze kuri 80%
by'amatike sinzi wenda bashobora kuba baniyongereye ubwo ni ukugira ngo bagure vuba abataragura. Hanyuma tubwire ibijyanye no kwinjira sasa, murafungura imiryango ryari, gahunda yo ku munsi w'ejo mu munota umwe ipanze ite kugira ngo abantu batazacikanwa n'ibirori wenda batekereza ko ari match gusa ibazanye mu munota umwe? Urakoze cyane. Ku munsi w'ejo imiryango turayifungura ku isaha y'isaa sita, ngira ngo saa sita zuzuye imiryango izaba ifunguye. Yego. Hanyuma ubwo mperuka ngo nababwiye ko tuzaba dufite match saa 7:30 ya Les Inoubliables zizakina, ngo nabahoze bakinira Rayon Sport. Namenye n'amakuru yuko n'abayiyoboye nabo bagomba kuza kwinjira. Murenza Budareja azakina, Gacinya Chance Deneja azakina, Bayirambo Eric ejo bazakina. Les Inoubliables rero baraza kuba bafitemo izo elema kugira ngo bazashimisha abantu ku munsi w'ejo. Hanyuma azahita akurikira ibirori bya presentation y'abakinnyi, tuzahera kuri Rayon Sport y'abari n'abategarugori. Ngira ngo iyo abari n'abategarugori yo ku mugoroba yarayinasinyishije kapiteni w'ikipe y'igihugu y'Abagande y'abagore yakinaga muri Kenya Police, yamaze gusinyira ikipe ya Rayon Sport ndetse araza no kugera mu Rwanda vuba cyane kugira ngo ibirori bitazamucika nawe. Abagore nibamara gukorerwa presentation hazakurikiraho presentation y'abagabo, hanyuma fin de set tuzasoreza kuri match nziza cyane izahuza ikipe ya Rayon Sport n'ikipe ya Gor Mahia. Ngira ngo muri introduction nahoze numva kwizingira bivuga nta n'ikiri buze guhinduka. Rero ngira ngo ikipe ya Gor yamaze kwagera, itaza no gukora imyitozo ya nyuma uyu munsi. Ubwo rero ikizaba gisigaye nuko ku munsi wo kugatandatu, ubwo ndavuga ku munsi w'ejo ugomba kuzakina n'ikipe ya Rayon Sport. Bulldog arahari kuririmba. Murakoze cyane. Reka tugushimire cyane. Rayon Sport iritegura 80% bamaze kugura amatike. Duhe update Iberi ku bijyanye na Gor Mahia yamaze kugera hano mu Rwanda ku munsi w'ejo. Nibyo ku munsi w'ejo nibwo bahageze amasaha y'isaa 7 zuzuye, nibwo nabonye bageze ku kibuga cy'indege i Kanombe. Ikipe ya Gor Mahia ivuye muri Kenya rwose ari ikipe yubashywe cyane kuko ni ikipe imaze kwegukana ibikombe 22 bya shampiyona mu gihugu cya Kenya. Ni ifite ibikombe byinshi, ni ikipe y'ubukombe kuko nabonye bari banatangiye imyitozo hakiri kare mbere yuko baza i Kigali. Ngira ngo rero urebye uburyo bagiye biyubakamo kugira ngo bazitware neza mu mwaka w'imikino bagiye gutangira n'ubundi kuri Rio Day, bagahita bajya no muri Sekafa. Urumva ko bafite iminsi myinshi i Kigali, barahera muri Rio Day bazahaguma n'ubundi bahita binjira muri Sekafa. N'urugendo bateguye cyane. Barabanje bashimira bamwe mu bakinnyi bari bakoreshejwe ubushize muri iyi kipe, ariko babakinnyi ubona ko nta kintu kinini bari batanze, kandi mu by'ukuri n'abakinnyi bari baje bitezwe umusaruro mwiza, bitezwe kuzatanga mu by'ukuri byinshi cyane. Bitwa ba Bryson Wangayo, bitwa ba Ucheng Chris, bose bagenda basezera kugira ngo bongere kubaka ikipe bundi bushya. Ni nabyo kapiteni wabo rwose ku munsi w'ejo yagarukagaho witwa Frank Odhiambo, avuga ko nabo nk'uko Rayon Sport ari nshya, nabona ikipe nshya cyane kuko bashyizemo abakinnyi benshi bashya, barimo uwitwa Daniel Sakari arazwi cyane mu karere ka Afurika kuko ni umukinnyi byabagoye kugira ngo abasinyire amasezerano y'imyaka 2. Basinyisha kandi uwitwa Paul Okoth, numvise mwaramugarutseho kwa Paul Okoth mwamugarutseho n'umwaka aba bita bajaruwo izo za o ziteye ubwoba cyane. Odhiambo nabo bavugamo ba Odhiambo, nibo ba Odinga, nibo nabo ngabo. Paul Okoth n'umwataka wabo basinyishije, abantu bazamubona ku munsi w'ejo rwose, agomba no kubanzamo kuko nawe ni umukinnyi mushya, nayo izakiramo abakinnyi bashya kugira ngo ibagerageze bagende banamenyerana. Ni zimwe mu ntwaro rero bitwaje. Undi mukinnyi baguze umuzamu turakabya ngo ni zimwe mu ntwaro, ni intwaro amagambo n'igisasu y'abanyamupira bakoresha ukumva arakabije cyane, arakakaye ngo ni zimwe mu ntwaro. Kubera umupira w'amaguru ukaraga ngo ukavaye muri Rugezi, nimwe mu ntwaro zamukura, niba ari Rugazi niba ari Rugezi. Kubera umupira w'amaguru wazanywe n'abasirikare, n'ubundi hakoreshwa amaterime y'igisirikare weapon cyane, ni intwaro.